Uhawe ikaze kuri Ivan Official, uhawe ikaze ye muntu wakoze subscribe, twibanira umunsi ku wundi gatanu kuri gatanu tukibanira. Warakoze cyane uri umuntu w'agaciro kandi uri uw'ingenzi cyane, warakoze uri uw'agaciro, ndagushimiye. Wewe utarakora subscribe, kora subscribe kugira ngo tujye twibanira umunsi ku wundi gatanu kuri gatanu kuri Ivan Official. Ivan Official, mwebwe mukomeje kutugira inama, kuduhereza amakomente ku biganiro tujya dushyira kuri channel yacu, mwakoze cyane. Mugire n'ikinyabupfura, nyabona nutanga komenti ugira ikinyabupfura. Nkuzaniye agatari ko mfufu, agatari hiki umucucu, agatariho umucucu tujya tukarebera kuri Bukede, tukagarebera hehe, ariko no kuri Ivan Official gacyaho vuga uti gacyaho, ganyuraho, turagumva kandi tukagareba neza ibintu kabikagenda sawa. Ndabasuhuje banyagisoro aho muherereye hose, ndabasuhuje. Imana y'amahoro bagire neza. Turabona inaha Gisoro akavura kabaye ko mu by'ukuri, dore hari aho kari kugwa ibintu bikagenda nabi cyane, polisana, imihanda igakuka ndetse n'amazu agasenyuka. Nuko turabihanganisha, mu by'ukuri mugiye kwihangana, niko biba, ibihe niko bigenda. Hanyuma reka nongere mbabwire ngo inaha Gisoro abantu ndabona bari gufata udusanani bari gufata isanani murazizi, ni tuno tuguruka, dusimba tuguruka tudusanani tw'Imana yaremye kugira ngo abantu bajye birira buri mwaka ugiye gushira inaha muri Gisoro. Nuko ndabasuhuje, nari ndi kubakuraho. Mu by'ukuri ntabwo ari byiza guhurutuka kumanza kubabwira, ngomba kumanza kubabwira ndetse mwaraye ndanga se mwiriwe. Yego niko bimeze. Nkuzaniye agatari ko mfufu, ntabwo turenda gutinda, nta namajwe turimo, ni ukuri. Nkuzaniye agatari ko mfufu. Naha muri Gisoro twabonye umuyobozi wagiye mu ntebe, mu by'ukuri wicaye mu ntebe wegukanye intsinzi mu matora. Niho nareba Kifeza Grace Ngabirano, ndarivuze ngaki Ngabirano, ho nareba Kifeza Grace Ngabirano niwe waje kwegukana intsinzi. Yahatanaga n'umubyeyi bita Rose Kabageni, ariko bambe ntibyagiye neza kuri Rose Kabageni. Hanyuma kuko twabibonye yuko hifuzwa umuntu umwe, iyi ntsinzi yaje kwegukana ho nareba Kifeza Grace Ngabirano. Ubwo tuvugana, she is woman MP, ni woman MP wahehe wa Gisoro. Umubyeyi ni wubahwe cyane. Twabonye n'umubyeyi uri gutangira gukora, kandi mu by'ukuri yatangiye gukora imirimo itangaje. Mu by'ukuri ni umubyeyi w'umunyamirimo, umubyeyi uri gukora byanze bikunze, utirengagiza abaturage, utasusura amadini, tarobanura ku butoni mu by'ukuri. Ariko nkuzaniye agatari ko mfufu, agatari umucucu gari kuvuga gacya. Uyu mudamu nubwo yatsinze ntabwo yari yakarahiye. Wibazaga umunsi azajya kurahiriraho, wibazaga aho azarahirira, wibazaga umunsi nyago nuguhe. Ni kuri Ivan Official gatanu kuri gatanu, subscribe agatari ko mfufu. Hanyuma uyu mubyeyi honareba Kifeza Grace Ngabirano MP wa Gisoro District azarahira iminsi 26 y'uku kwezi kwa 11 isaha 8 z'umugoroba. Murabyumvise? Mbabwiye iminsi, mbabwiye n'ukwezi, mbabwiye n'amasaha, isaha 8 z'umugoroba. Nyuma yo kurahira azakirirwa ahitwa Springs and Petals Garden, Entebbe Road, kuri Kitente. Itizi Kampala, ni Kampala, ntabwo ari naho muri Gisoro. Bambe ndakujya guza muri Gisoro, ariko tuzanabikora, tuzajya gusa mu by'ukuri. Hanyuma
azakirwa muri ubwo mwanya zibaye isaha 10 z'umugoroba. Isaha 10 z'umugoroba. Twibuke neza yuko uyu mubyeyi mu by'ukuri azaba ari gusimbura nyakwigendera Nyirabashitsi Sara Mateke wapfuye iminsi 7 September 2024. Niho yitabye Imana. Uyu mubyeyi Honorable Kifeza Grace Ingabirano niwe uzaba umusimbura bya nyabyo. Arahira ntabwo mwatira mu mashi banyagisoro, ntabwo mubyishimiye yuko uyu mubyeyi yajya kudukorera, yajya kudukikira. Turabyishimiye, n'utabyishimiye yumve akoze iki, byihanganye ku mutima kuko niko genda. Reka mbabwire ngo agatari ko mfufu uyu mubyeyi mu by'ukuri nikaze tumwifurije kuzaba intwari nk'uko ari intwari, azatubera intwari nk'abanyagisoro, aduteze intambwe muri uku kurahira. Imana imugende imbere, Imana izabane nawe kandi Imana izamugirire neza. Mu by'ukuri twifurije urugendo rwiza Honorable Kifeza Grace Ingabirano ujya kurahira mu by'ukuri ku murimo ugiye gukora. Imana ibigushoboze muri byose. Agatari ko mfufu garangiriye aha. Make sure subscribe, like, share and comment. Comments zanyu mba zikeneye, mutajya mureba ikiganiro ngo mupfe kwirukanga, mujye muri mutangane na comment. Comment ni ibitekerezo, mujye muduha ibitekerezo kuri channel yacu. Murakoze cyane. Hanyuma zaza mbibwira abanditse muri comment bavuga mbese weho uruwahe uva he ukajya hehe ngo genda mu gihugu cyanyu, nsaza mbibwire. Murakoze cyane. Haya ndabakunda.